Ujya urebe intuza Umuhanga. Mwese ko Umuhanga nawuzi. Ukinira umuhati ngo. Umuhanga ntabwo nkuzi. Urebe na Kimbazi, ushiremo amababa g'umuharavumba, ushiremo umubirizi, amababa atandatu se, n'umwisheke, upfe kuvuguta, ushiremo akunyu gakeya, ushire ku mashiga, bibagira akazu yavye. Ikintu upfa si uko ngukorera neza imirimo yo mu rugo. Erewe. Ikindi si uko mpahira urugo. Ere. Si uko nishyura minerval z'abana. Ere. Ubundi koko Are. ibyo bintu. Anya, nta soni. Cyari cyifashe ariko sha. Uhise ukisha he? Uzi ko burya uri ururaya, uramufashe. Ndagira kure. Ako nta kuntu shitani yaba abuze akabari, ningerayo nzanywa wisikisha ahwe, oh. Yes, ni Manudi wanyu cyangwa se Manudi Show. Ubwo ni kuri social media zose ni show show pa kuri pa, nta n'abarapira man, ariko ntabyo nkoze. So jya kuri YouTube rero wandikemo Manudi Show, ujye ureba filime zanjye, urebe banga zanjye zose mba nateguye. Ni Manudi Show cyangwa se unyite Mucoma bro. Ese amakuru? Oya, njyewe witinda, si komisiyoneri ushaka? Ndakubaza nyine, ndashaka kubanza usobanurire. Washobora kumufata ku buryo nyine harya mujya mubyita ngo kikuku? Guseduwiza. Ibyo nyine byo gusa. Guseduwiza umuntu, ewana, ukagira gutya ukamukaraga, ukamukarangira akanyobwa, babyita gukaranga akanyobwa. Yabaye gutya nka. Hahandi ahita azana akarimi ngo ukagira ngo arapfuye. Amafaranga urayabona? Ahangaha ahubwo njyewe vuga amafaranga gusa. None se ndarenze aho twavuganye? Harya twavuganye angahe kuri phone? Nakubwiye 12,000. Mwese 12,000 ntushobora kugenda no mu ijoro ukara nta nawe uzanye, kanswe kunkorera akantu gato, ni ifoto gusa njye nshaka. Nta kibazo, njyewe reka nkubwire ukuntu ndi bugukorera akazi, biratuma uzajya uhora umpa n'akazi Oya, buri munsi. Bonye byanagenze neza, nafone kuza 15 ngo nkabaguhaye imibyizi itatu. Ni ifoto nyine, ubwo ugufata iyo foto. Wowe ibyo nta iko kazi ntabwo kakureba, wowe nkorera akazi ngusabye, nyiri foto ntakureba, nyiri foto nawe araza gukora akazi ke. Ahubwo biratinze, umurabyo uratinda. Njyewe ndakubwiye ngo ndahita museduwiza umugabo wawe, uriya mugabo wawe. Icyo nyine njye ni ifoto, ntabwo nkusabye kurengera. Ariko no kurengera byakunda, si umumaye? Ahubwo byagutangaza ejo usanze twanararanye byanyabyo. Njyewe icyo nkeneye ubundi nyiri foto. Bararana, ntabwo bitangaje, banara uyu nguyu banarana. Noneho uyu ikintu kikwereka ko arenze. Buretse gato, kunyerera ku magambo, ufite urafotora, ufite uburyo urafotora cyangwa cyo kuzana byo kuraba? Njyewe niba ushaka na kamera njye ntayizana, kamera na rwenda kuyikodesha ni Sinakubwiye umubare w'amafaranga nkubaze. Akora amafaranga ntabwo nayakorera kuri misiyo nk'iyi ngiyi. 1000 cyo gufotora gusa? Ariko reba 1000, uzi ko memory card yonyine itagura n'amafaranga? Njye wowe waguhaye. Ibyo ntabwo Oya. bikureba. Oya, ibyo ni ibanga Ibyo ntabwo ry'akazi. bikureba. None se ntituri kuri misiyo twese? Ufite uburyo nakuzanye, ufite uburyo namuzanye. Ndakubaza, 1000 uragifata? Gira 500. Gufotora Gira gutya? 500 cyangwa se mbyihorere. Kandi rega buriya n'ubundi njye n'ubundi na misiyo nayimenye nanabinyamo. Baye. Reka Oya, ariko si None se ugiye se? byana. N'umufundi wirirwa kubirwa ahembwa Wigenga. 500, hanyuma ugiye gufotora ifoto y'iminota 2 ndaguha 2. Kamwereke mabuja, sibyo? 2 Si noneho ifoto. usa n'urusenda rwa piripiri. Gira 300. Ngaho mukora Nimba akazi. 300, okay. Sawa, njyewe reka nkubwire, nari nyiri kumubwira, reka nawe. Erega ubu ari inyuma. Isuze. Erega Urumva? ari inyuma Njyewe agiye kuza. reka nkubwire, wari wabona Ari inyuma agiye. Oya, wari wabona ukuntu umureti uba umeze bari kuwugira gutya bawuhindura? Njyewe ni ukumukarangira akanyobwa neza neza burundu, akagwa kawo. Mwe mukora akazi. Kawo. Mukora akazi, ibi ni bitewe n'uburyo mwakozemo, njye nshobora no kongera amafaranga. Wowe kuza ushaka Nubwo nyine kunyegera. Gahunda ni iyo. Gahunda ni rata we, ahubwo Uretse gato, uretse wiviriyemo. gato. Shu ugeze hese? Uri inyuma, okay, nta kibazo. Kano ka shu ni sawa, ariko buriya nta kuntu nanjye wajya unyita shu. Oya, njye ntabwo nabikwita. Umva, ufite amafaranga se? Eh? Ufite amafaranga nawe uri gukorera Wose mirongo ntuyafite. itatu nkanjye yanga. Wose ntuyafite, ahubwo wowe ntiwampa amafaranga. Oya. Erega buriya hari ukuntu ngo buriya ngo abakobwa ngo muzi kwishakira umugati, buriya naguhaye menshi kundusha, sibyo? Ahubwo nta kuntu nanjye najya Ko mwishe umuhanda umuntu araca. Nk'uyu Abantu batazi. nari ndimo sezera. Ndagiye, nubwo nari ndimo nyine, nubwo nari ndimo ntera imitoma, nari ndimo ntera, ariko se muyobo ubona njye Muyobo? ndi umwana. Muyobo, waramutse ute? Aramutse neza, amakuru? Neza, ariko ujya unanampobera. Oya, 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 Jya oya, oya, unanampobera. oya, ntabwo nahobera. Kumobera se urabyanze? Ku mugaragaro nk'aha ngaha hafi Aho nta kintu bitwaye. Oya, uretse gato, Wamobera. uretse gato. Sibyo se? Wamobera, urumva, ukandebera, reba na hano ukuntu nabaye, ariko ndara mu jisho. Uretse ko Nyine ndebera, dore ese kutari uretse ukuraho intoki undebere neza, uri kubibona? Oya, hava ko ibiti byanyu. Ese ni iki? Abana Ese b'abana koko. wamobeye? Abana Wamobeye. nkamwe ntabwo Wamobeye. uzi ko ndi umuyobozi. Ese kuba umuyobozi Ariko ibyo bivuze ko mwadukanye ni ibiki? utakwisayidira? Ni ibiki mwadukanye Kiriya koko? kigore cyawe kirashaje. Ava. Ese Ave. Ntabwo wamobera? Akungu gashaje karyoshya imboga. Uwakubwira gashyashya rero Uri uramuzi, ukuntu biba bimeze. uretse gato. Nyine umva. Uretse gato ngende, uretse ngende. Nyine wigenda wisiga, sibyo? Ese guhamaye bizi? Umva nkubwire, ntabwo byagukundira. Ibintu urimo urashaka ntibyakunda, cyakora Ese ni tuzasubira ejo. Umva nyine, ngave nkubwire ikirego, hari Sawa, umuntu sawa. wambangamiye. Oya. Ni ukuri, Reka hari ngende, umuntu reka ngende, wambangamiye. reka ngende, reka ngende, barantegereje. Ngareka mbanze nkubwire nyine ukuntu Hariya hari abayobozi bagenzi banjye Nimugoroba bantegereje. nyine, urabyumva nyine, nimugoroba hari ahantu ndi kunywa agafanta, umuhungu Ntabwo Se nkumva. Wanyumvishije? Nta muyobozi Nese umwumva. wabanje ukanyumva, kandi ubwo abandi wirirwa bakemura ibibazo, wanze kunyemura ikibazo. None se n'icyo gusomana kirimo? Ese ubu. Ibibazo nkemura, ibyo gusomana ntibirimo kandi Oya, urashaka. Gusomana ntabwo ari ikibazo, ngiye nuko ndi kubona nyine, nese Urakoze. Ntabwo uri kubyumva, ariko nawe reba ukuntu nteye. Oya, hafi. Samaye bizi. Oya, hafi. Ariko Basi ntabwo uzi nta muntu uri kuturese. Ariko reba imyaka ufite, reba imyaka ufite. Si ubwo wanze Reba kumpa n'imyaka bizu. ufite. Nise wanze kumpa Ibyo bintu bizu. mwadukanye ni ibiki? Okay, basi naribi nga ntokora nyine, ntokora. Umuntu watokowe se ntababa? Uretse gato. Ntokora, nese kuri kuntokora we. Uretse. Nese uba uri kureba mu jisho neza. Sawa. Ese wanze kumpa bizu? Uretse, hari ikintu mbonye. Nta kintu wa Hari ikintu mbonye, uretse gato. Nyine umva. Uretse. Nese kwisi ugenda ifata se n'ubundi ko yabonetse, si bizu se? Bafite ukuntu bari bukurure, bankurure nawe bamukurure, barebe ko Bamuzi. Umuyobozi, nese Ariko ko watinza? Si ubwo wambara ukanyumva? Ko watinze aho, waretse Ndanyumvira nkagenda. ikibazo nyine, hari ahantu nagiye Reka ngende, nimugoroba, madamu ari imbere, umuhungu ashaka madamu ari imbere. kumfata ku ngufu, urumva? Madamu ari imbere, uretse. Sawa. Si ubwo ako muyobo ukemura ibibazo bimwe ukanga Oya, gukemura uracyari ibindi. muto, Ndakubonye, ubu se njyewe winkemurira ikibazo nari ngutuye. Uracyari muto. Muto se ubu ngubu ni umugati. Ariko wakwihanganye ko tuzasubira. Zibatu cyari cyifashe, ariko sha Uhise ukisha he? Uzi ko burya uri ururaya? Uramufashe. Mbona Mbona ngo noneho narwo Uretse. narwo rwanga. Alo? Muzehe? Ndaje. Hasi uriya na ahora yiruka, ndayatsindiye ya. Ayiwe, ayiwe, ndagiye pe, ni impamo, ndagiye. Save, ariko save. Wone kuri kunkanga. Ndimo ndagukanga se wowe? Ibi ni ibintu weho urimo urambwira ngo urapfuye, none urimo urafata inzoga ukazinywesha ibinini, nta n'isoni? None ko amazi gatarenga umuhogo? Amazi ntiyarenga umuhogo se nta gikoma gihari? Kuki utanywesheje Ayiwe. igikoma? Ubundi inzoga bikuye he? Ariko umuntu w'umugabo yanywa igikoma n'ibyo ababyeyi bari konsa. Ayiwe. None ubwo ugiye gupfira aho ngaho uri umuntu w'umugabo, umugabo utajya kwa muganga ni mugabo ki? Ndagiye. Umugabo utajya kwa muganga ni mugabo ki? Ayiwe, kwa muganga si abo baganga bagiye kuba Ngaho barantobatoba. rero uje kuryama kw'iri zuba, wambaye ibikote, urimo uratitira, ufite umuriro. Gutengurwa sha. Ayiwe. Uratengurwa ufite umuriro ungana utyo se? Eh. Ako se viye, waretse tukakujya kwa muganga koko? Ariko kwa Ko muganga amafaranga ako ndayafite. Mavuriro gatari gaza kera abantu ntitwabagaho. None se amavuriro ko yaje? Tirimukire mu mukingo uncira igicuncu, uzamugara jya ku mugwego undebere umuhanga. Muze, reka nkubwize ukuri, Urebere ntabwo nongera guca biriya n'umuravumba. bintu, ntabwo nongera gusubira mu ishyamba guca biriya bintu, inzoka zitazanangira. N'ubushize wazanye umurandagashi uguvanga n'ikinetanete, ntabwo aribyo ni nagutumye arararararara, oh, oh. Harya warumbwira ngo ngucire ibiki? Ujya urebe intuza umuhanga. Mwese ko umuhanga nawuzi. Ukinira umuhate ngo Umuhanga ntabwo nkuzi. Urebe na kimbazi, ushemo amababa nego umuharavumba, ushemo umubirizi, amababa atandatu se, n'umwisheke upfe kuvuguta, ushiremo akunyu gakeya, ushire ku mashiga bibagira akazu yavye. None se ibyo ngibyo byose, iyo miti yose uvuze iri mu iri cupa? Iyi nzoga uri kunywa, iyo miti ikozemo? Aha byo birekeye mwana we. Rero reka nkubwire, ni impamo nindenze ubwo umunsi hari igihe ugwejo gutazira. Mva nkubwire ahubwo hakiri kare, uzifate neza, isi ntizakote. Kandi dore ishuri ryiza n'isi, n'iyo ubifashe nabi isi irakwigishaga. Ntuzaba imbwa kandi ntuzaba igihunyira nka nyoko. Gusa wongera Uzamenye ubwenge. Gutuka mama wewe, mama se yari igihunyira? Dore ngusigiye inzu n'imirima. None se urabisiga ujya he wewe? Uzacunga utunganirwe, kandi uzashaka hakiri kare, utazatiba bamwe si, kandi uharanire kuzabaho neza wubahana n'umuryango wawe. Uramenye ntuzagire umuntu uhemukira ku iyi si, bibe kuberaga umuvumo. Uvuze ngo iki? Uzagira icyo agutuma uzamutumikire, kandi ntuzagira abantu uteranya cyangwa ngo ubashire mu mwosha. Imana nidufasha uzansangayo, kandi uzakore neza, ntuzaje mu byaha. None se ngo guteranya ni bibi se? Mayiwe. None se baramutse bamaye n'amafaranga sinzabikore? Yewe, ibi bintu ndabona kubera ikindi gihe ushaka kumva ko wantesha umutwe. Ariko se koko wajye wikora? We ntabyo kwigira, njye akamubwira ni ukuri njyewe ndakumva ngenda ngenda kurambiwe, ndakurambiwe, ngenda ndambiye ubuhehesi bwawe. Koko urabona koko kandi umuyobozi koko Kuba nibyo bigiye umuyobozi. gutuma Ewe. Urasohora mu nzu njyane he? Ngenda ndakubwira ngo ni ukuri kw'Imana kuko tugomba gutandukana. Wakwihanganye wa mudamu. Cyangwa se nimba ari ibyo Wakwihanganye. ufata unkubite birangiye. Oya, Noneho oya, ntabwo turwana, ntabwo turwana. Uri umuyobozi. Kurwana ntabwo byemewe. Kuba umuyobozi None se koko kuba umuyobozi bivuga ko uzaje unkorera amakosa ngo ni uko uri umuyobozi? Umuntu w'umusaza ungana guca Wajya w'imisatsi wihangana. ngahe urakwiriye gukora ibintu nk'ibintu ngiye mbonesha amaso yanjye? Wajye wihangana. Nihangana. Wajye kuko nta kintu nagukoreye Yewe, kibi. reka nkubwize. Bitekereze neza. Njye reka nkubwire. Bitekereze neza. Ko nuko wambaga Nta kintu kibi naguhaye, nta kintu kibi nagukoreye. Nta kintu kibi wankoreye, unca inyuma. Dore mbese. Ufite amakuru? Hamwe se. Oya, madamu, mbabarira, ntabwo naguciye inyuma rwose. Niba ufite amakuru Njye mfite n'ibimenyetso. Yanyereke. Noneho Yanyereke. nabyereka umuryango. Ntabwo nigeze. Nabyereka abayobozi bagenzi Nukuri bawe, pe. noneho bakambwira ko Oya, iyo tujya mu umuntu oya, nkawe oya, madamu, iyo tujya mu buyobozi rero. Ugomba gutandukana nawe, nkumva ko ibimenyetso ndabifite bihagije. Oya, binyereke. Njyewe nkwereka ibimenyetso? Nyereke ibimenyetso. Nta soni. Nyereke ibimenyetso. Nzi Nta neza soni, ko njyewe icyo nshaka umva, ni gatanya nijye nawe. mugabo wa mbere ugenda mu gitondo nkagaruka nimugoroba. Nina, uko Nta kugenda joro kwawe kwa mu ugenda. gitondo? Ibyo bintu by'uburayi unzanaho koko wabibonye he? Nabikoreye mu muhanda, nta kabari nzi, nawe urabizi. Cyangwa hari n'ukubona nitonze ukagira ngo nta bwenge ngira. Oya. Urareba ukabona ndi umusazi. Njyewe urareba ukabona ndi umusazi. Noneho ubonye ndi umusazi. Mbabarira. Ubonye ndi vuvuzera kwirirwa avuga ibyo ntahagazeho. Basi mbabarira. Nta kindi nshaka no Mbabarira gutandukana basi. nawe. Oya, gutandukana Iyo nabyo. mico ndayihaza. Hanyuma se Ngo uramfata Reba imyaka- urambona n'ikimenyetso cyanjye. Reba imyaka ufite. Kugira imyaka se bivuga Uratandukana nanjye, abana dufitanye uzabaha ubuhe burere? Bazamenya ko natandukanye n'umukecuru nkawe koko? Njyewe nzavuga iriya jambo mu bandi bagabo, mu bandi bayobozi? Imyaka ufite. Ntabwo uzi kwihangana koko. Ahubwo si uko Ese niyo nabikora ukabimenya, ikintu upfa si uko ngukorera neza imirimo yo mu rugo? Erewe. Ikindi si uko mpahira urugo? Ere. Si uko nishyura minerval z'abana? Ere. Ubundi koko Are. ibyo bintu. Anya, nta soni. Ahubwo si ubwo wowe uburere uha abana bwo kwirirwa babona papa wabo wirirwa utembera umujyi, uri muri myonyonyo, wabaye nk'imfizi y'akarere, umuntu w'umusaza ungana gutyo usaziye Ariko gusa. Ariko koko ibyo bintu bifite gihamya, urabizi neza. Nakubaje, urabona ndi umusazi? Njye ndi umusazi? Ndiyizeye ko nta kintu kibi nigeze ngukorera, n'ibyo bintu ushize ntabigiyemo. Rimwe nzakwiyahura. Oya, oya, Rimwe oya, nzakwiyahura. oya, oya. Niba ushaka Oya, amahoro, mada, oya. yandu yandu. Oya rwose, niba ari amahoro, dore ngiyi inzu yawe, dore ngiyi inzu yawe twaba barafatanyije tukiri Ibimenyetso inkumi ndabifite n'abasore. bihagije. Dore ngiyi rwose, igendere. Ibimenyetso, kuba unca inyuma, Cyakora kuba watinyuka, akubwiye ngo ntuzongere no kunkoraho. Narisabye imbabazi nk'umuyobozi. Nk'umuyobozi. Aya makuru ntabwo Ibyo ni byo babatoza ngo abayobozi mujye mwirwa nk'ubunzi intuza zanyu mu muhanda, ugenda usomana n'inkumi, wigize kara umuyobozi. Nakubwiye ngo ibimenyetso ndabifite bihagije. Narisabye imbabazi. Uremera gutana nanjye, ukampa agatanya tugatandukana, tukagabana icyo bita wano wano mu kiganza, nkatandukana nawe. Tana hari inzira bicamo. Ihangane rwose, tubihe igihe. Nimba ushaka ubanze ubitekereze neza, wihe igihe nawe ubwawe, urebe neza niba ibyo ugiye gukora ari ukuri. Nubona ari ukuri. Nubona ari ukuri, tuzahamagara umuryango ukomokamo, mpamagara umuryango nkomokamo, hanyuma utwemerere dutane. Ibyo ushaka ko bibaho bibeho, ariko aka kanya gigenya nta cyemezo nafata kuko genda gukunda. Menye ntuzarya ubusabusa kugira ukunde ucumure. Ndabikubwiye mwana wanje, nurenga kw'izo mpanuro uzapfa nabi. Bien, ndaje, ndaje, ndaje. Ayiwe, kandi umva n'ikindi, uzakunda abantu bose, ububahe nk'uko naje nakubahaguri n'umwana wawe. Dore nyoko yagiye. Ahubwo umva ikindi, mwana wawe, urukumva, urukumva wa kintu niko wambwawe cagiye si. Ayiwe, kiri kumbuza kwisomeraho si, reka mpfe ninywereye. Imbi kuzimu zibagayo simbizi, ariko nta kuntu shitani yaba abuze akabari. Ningerayo nzanywa wisikisha ahwi, oh. Urankunda, umuntu ukunda ndamuca inyuma? Wari wumva ajya harabona guca inyuma? Ikimenyetso cy'uko ngukunda, ikimenyetso cy'uko ngukunda, reba abana dufitanye. Baramaze. Mbwiraho naba narabyaye umwana mu gasozi cyangwa inda nateye ikavamo. Reba abana dufite, hanyuma n'umusazi urarana n'undi ku muhanda barabyarana. Iyo babyaranye n'inyoni itaha mu giti igira iyo bibyarana. Ariko ntabwo ari wowe ubyara gusa, kandi nawe uri gusomana nabo babyara. Ariko reka ngusabe kimwe, reka ngusabe kimwe, reka ngusabe kimwe. Wampaye umwanya nkabanza nkajya mu mudugudu no mu kagari nkamenya neza ibi bintu mbwira. Ukajya mu mudugudu no mu kagari, ukajya no mu mugoroba w'ababyeyi, ukampamagara ngatanga iyi foto uri kugenda usomaniraho mu muhanda, hanyuma ukabwira abaturage ko ibintu wigisha ari byo ukora. Reka turebe iyo foto. Fasha unyere ku ifoto. Fasha unyere ku ifoto. Birarangiye se? Ibikize. Birarangiye. Umugore yamwirukanye. Arakwirukanye. Umugore yaranyirukana. Ariko se amuca inyuma. Bite? Umugore yaranyirukana. Unamuciye inyuma. Ubu rwose byankomeranye. Ndimo ndashakisha amakuru, nabuze hepfo na kumucirisi. Nabonye umucirisi. None se madam, wabikomeje bya bintu byo kumwereka amafoto y'ubugome? Namusabye ifoto yawe kuyinyereka. Mva muyo. Aca inyuma. Aca inyuma. Umva, aca inyuma, reka nkubwire. Njyewe none ufite n'amafoto agenda asomana n'abakobwa. Umva noneho amafoto n'igihe wafashe ndabizi, nanjye yakohereje rwose. None se koko? Umva mbabarira. Koko nk'umuntu inshuti yanjye. Kiriya gikobwa wabonye cyagufashe kikakugira gutya. Nibyo yari yadupangiye kugira ngo dutane. Urumva? Mbabarira pe. Njye nibyo mwirirwamo. Yanatwishyuye. Nibyo mwirirwamo. Njye narindi ukazi. Ariko nibyo. Nibyo. Urimo uririrwa umpigira ibyaha ushaka ko duta ushaka kunkubita se? Ushaka kunkubita? Ariko ntabwo ibyo bintu bishoboka. Niko ya windeba nabi n'amafaranga ye nushaka kuyihorera. Yaguhaye amafaranga? Yaguhaye amafaranga? Njye yamaye 3. 3000. Ukajya gusenya umuryango. Ariko ukajya gutanya abantu. Oya njyewe wamuhaye 3000 ngo afate ifoto. Nimba ari na filimi nguje kunkenerwa ariko nimba ari na filimi ukaba urimo uramuha ruswa n'amafaranga, wowe wari wabona akazi gakorwa mu 3000. Umva muyo, ahubwo umva ikintu ugiye gusaba. Papa amereye nabi, amerewe nabi, ararembye, ararwaye, ameze nabi pe. Ubwo ngwino ufashe. Tugufashe iki? Oya wowe n'ubu ntabwo bafashe n'ubugome bwawe, ahubwo muyo ngwino ufashe tujye kugeza papa kwa muganga. Iyo uza uvuga ko iyo biza kuba kujyana siko kwa muganga, ntuze kuza ubeshya ngo nyana gwe. Ceka hose none nawe. Iyo biza kuba atari papa none. Rurume se, rurume. Cyangwa ngira ngo sinaraka. Iyo biza kuba atari papa. Umwana mubi. Iyo papa atambwira amagambo ambwiye. Ntabwo urashaka icyaha. Ngwino ujye kufasha. Urashaka icyaha wowe? Ukajya gusenya umuryango ugatanya abantu. Imyaka imaze gutya. Ngwino ujya kufasha. Aho ntireba mwange turama. Ni hahandi hawe tuzatandukana mbesiri.